Ibihe byiza nibyo tubifurije mwebwe mukomeje gukurikira Umuseke TV. Tugiye kuganira turi kumwe n'umunyamakuru Louise Uwizeyimana, akaba akorera Intego TV. Ni kinyamakuru mukwiye kujya mureba, gifite amakuru ajyanye n'ubutabera. Ni nabyo tugiye kugarukaho. Twasuye umunyamakuru Jean Paul Nkundineza ndetse tunasura mugenzi we witwa Theoneste wakoraga Umubavu TV. Bose twagiye tuganira tumenya imibereho yabo muri gereza, ndetse bagira n'ibyo badutangariza ku bijyanye n'ubuzima bwabo bwa hariya muri gereza ya Mageragere, ndetse n'ubuzima bw'abandi bafunganywe. Niho twamenyeye inkuru y'uko umunyamakuru wamenyekanye cyane hano mu Rwanda mu bavuga igifaransa, Jean-Gilles Mazuru, wakundaga kwiyita JGM kuri Radio Rwanda ndetse na televiziyo, nawe ari hari imageragere. Turaza kubabwira impamvu imufunze, ariko tubasogongejeho nuko yamaze gukatirwa imyaka igera ku 10. Reka rero twakire Louise Uwizeyimana. Louise, ndagusuhuje cyane. Yewe, ndagusuhuje cyane nanjye. Umeze neza? Yego, ndashima Imana. Hariya imageragere ubundi bahita i Madrid cyangwa bakahita ngo mu kindi gihugu, kuko ufunguwe bavuga yuko atashye mu gihugu. Hari ahantu ukurikije uko wasuye abagororwa bahafungiye, watubwira inzira bacamo n'uko wahabonye? Mana yanjye, kuva nabaho nibwo bwa mbere nabonye urugendo rurerure. Okay, so bwa mbere ngiyeyo, si bwa mbere ngiye gusura abafungwa. Ariko imageragereho buriya ni nakure. Kenshi abantu bagifungirwa hari ya 1930, aho bitaga 1930 mbere. Byari byoroshye kuko hari mu mugi hagati, na bisi yakugezaga hari ugahita umanuka. Ariko mageragere mana nge ni kure. Icyo nabwira abantu barimo kumva Intego TV na Umuseke TV, ni kure pe ukurikije ukuntu hagendetse. Na hantu ku bantu batega amabisi harimo akagendo, hano muhanda urimo ivumbi. Ariko nkurikije amakuru nabumenye nuko benda kuzahakora, bafitiye umugambi wo kuhakora uriya muhanda ukamera neza, ariko ni umuhanda utari na mwiza mu byukuri. Ariko noneho icya mbere cyo nuko urugendo, reka mbanze ngushimire kwanza Ange, kubera ko watumye mpaguruka njya gusura abavandimwe. Afite nahagurutse iwanjye nishimye, kubera ko nari ngiye gusura abanyamakuru bagenzi banjye. Nagiye nishimye, nageze kuri gate nishimye hariya aho binjirira. Ariko mpageze byabanje kunshanga. Icya mbere cyo twari dufite imodoka, nibazaga niba imodoka iguma hariya hanze, niba iri buzamuke ikajya ruguru. Kuko nigeze njya gusura umunyamakuru Robert Mugabe, mbona n'urugendo rurerure kuva ahantu kuri gate yo hepfo kugera aho basurira. Nibazaga rero ukundi bubigenze, niba ndi bwongere kugenda urwo rugendo. Buriya ndi n'umunebwe kugenda, numvaga bitari bunyorohere. Ariko ibaze ko abantu bacuruza mobile money nibo bambwiye ko ushobora kuzamura imodoka. Bambwiye ati nyamara, nimbabwiye ati mwamvaniyeho udufaranga kuri telefone. Barambwiye ati ati nyamara ahubwo ushobora no kuzamuka n'imodoka ukagera hano, ndabona uri umunebwe kugenda. Ndavuga ati biraruta. So nageze rero hariya mu by'ukuri wa mugari ni mu mugindi gihugu, kubera ko urumva hari service za mobile money. Hari abantu bari bacuruza ibintu by'imineke, abantu bashaka ibintu by'imbuto ku muhanda aho ngaho rwose biba bihari, ku buryo nawe inzara itahakwicira. Urabizi ko hari abantu benshi cyane, uhageze ubona ko hari abantu benshi cyane. Ikintu cya mbere nyagira cyanshotse, numvise kinkomanze ku mutima. Nabonye abantu bashaje cyane, ababyeyi b'abakecuru bashaje cyane, washobora gutekereza ko bafite nk'imyaka na 80 ndetse abo baba bagiye gusura abana babo cyangwa mu miryango yabo cyangwa n'abantu nabo baba bafunzwe. Ni abantu nyine bari baje gusura nk'abo mu miryango yabo. Ariko ukabona ni nka wa mukecuru uvuze ati ntazapfa ntarebonye umwana wanjye, umva ntabibonye, numva nyine birambabaje. Ariko ni ibyago, uyu byaye umwana ukagira ibyago agafungwa agakora ibyaha cyangwa agakekwaho ibyaha, wigatuma ajya hariya ahantu, birababaje nk'umubyeyi byumvikanaga. So
nkomeje gatoya rero twanazamutse biragoye mana ngewe Angel ko bura wabibonaga wowe hariya hantu reka tunyuriremo abatarajya gusura abafungiye hariya muri gereza ya Mageragere uko bigenda urabanza ukagenda ukitegura hari abantu babacuruza imifuka udufuka two guhahiramo abagororwa hanyuma hari izo serivisi z'abatanga mobile money hari abarinda ibinyabiziga hanyuma muri procedure rero zisanzwe uyu hageze usanga abantu bari ku murongo muremure uwo murongo akenshi bari muremure ntago igihe cyose bari muremure biterwa n'amasaha ariko mu masaha ya kare birumvikana ko bitewe n'uko ari kure hari abazinduka kugira ngo baze gutaha n'ubundi hakiri kare bagere iwabo hanyuma rero iyo hageze uragenda bakakwakira abacungagereza ndetse banatanga serivisi nziza mu by'ukuri kuko urebye nta kimenyane kiba gihari mwese murazamuka mukandika abo mushaka gusura hanyuma mukandika n'amazina yanyu na nimero y'indangamuntu hanyuma mwahava mukajya kubitsa telefone nabyo bikorwa ku buryo bwo kugira ngo ubikije telefone aze kugaruka ayibone kuko kwinjirana telefone imbere mu igororero ntago byemewe anje tukiraho ibintu byo kwiyandikisha no kubika telefone mana we umva arantu urabona wagira ngo nandi bo kubaza abantu ngo y'imvura yaguye haba hameze gute bambwiye ati twe ntabwo imvura iragwa tuhari nandi bo kwibaza ahantu imvura ntabwo igihagwa na izuba rirakwica izuba riragukubita agahanga kakabyumva kweri noneho ugatangira kwibaza ngo ninge mfunze cyangwa n'umuntu nje kureba ufunze mbese pe na arantu hara abantu batashobora kwihangana gusura umuntu biragwe n'uvuga ngo umuntu usura umuntu hariya nabitegereje mbona abakecuru mbona abana baje kureba ababyeyi babo ndavuga nti muri intwari ariko ni byiza ko umuntu agira uwo mutima kuko iyo wagiye gusura abantu uba wahisemo kwigomwa uwo mwanya kugira ngo ujye kureba umuvandimwe cyangwa se inshuti ikindi nuko buriya mu marangamutima ya muntu nta muntu utahura n'ibyago hariya twanashishikariza n'abantu by'ukuri kujya gusura abantu babafungiye hariya ko hari ababa bahari badafite abantu babageraho rero ni byiza kubasura kugira ngo abo bantu nabo bagire essence bagire bongere kugira ubumuntu muri bo wabo turaza kubigeraho emotion z'umuntu wasuwe yongeye kubona n'abantu bo hanze swati baziranye swati guhuzwa n'iyo sano yuko hari ikintu wamushyiriye ni ibintu bimufasha kongera kumva yuko nawe ari umuntu kuko mu byukuri hari ngo hari abantu baba hari badafite ababagera rero tuve muri iyo procedure yo gutanga amatelefone ubwo duhita tuzamuka wa muhanda ufite imodoka aremererwa baramusaka akazamuka akagera neza aho abagororwa cyangwa se n'abagororwa ariko aho abagororwa bari mu igororero bahura n'abaje kubasura simbutse kujya nko kubagurira ibintu byo kubashyira niho ngeze hanyuma ubwo iyo ugeze aho ruguru uhasanga hari isoko utaragera haruguru buri rujya hari ahantu uri amuhanda nturimo nka kilometero ra hari ahantu hari cyangwa kuva aho wasize telefone uzya ahari isoko hashobora kuba harimo nk'ikilometero kimwe cyangwa se metero 800 ariko ni ahantu haterera ikindi nta kaburimbo irimo harimo utubuye harimo ivumbi ryinshi bituma bisikana abantu bacamo imodoka zinyuranamo mvari ani haratereye mbese haragoye kuhazamuka harimo akagenda ariko si kanini ku muntu umenyereye kugenda n'amaguru hanyuma ubwo ugeze aho ngaho rero hari isoko biba byemewe ko uhahira wo wagiye gusura ukamugurira ibyangombwa akeneye wenda nabonye abenshi bagura umugati bakagura isukari bakagura isabune hari n'abagura inyama twa brochette nabyo wabibonye ahubwo hari ikintu nabonye hari ikintu inkoko manange nagiye hano muri restaurant nsanga abantu baragura inkoko bakazi bashyirira nyine muri emballage uguri inkoko yose yusuye
bakaguha ifiriti ku ruhande bagashyiraho mayoneze bagashyiraho utuntu tw'udusalade bakabikuzinga bakabyambara muri ambalaje warangiza ukishyura ngira ngo 15,000 amafaranga 15,000. So nuvuga ngo umuntu ukuyafite kubera ko ntabwo ari bose baba yafite umuntu udaheruka kurya ku gakoko hariya nabonye ko bishoboka ko umuntu rwose yagurirwa inkoko restora nahabonye rwose nabonye serivisi itanga. Si ibyo gusa nyine hari ibintu bigiye bitandukanye ariko nanone Louise kugira ngo hariya ahantu uzabashe kugura ikintu muri uriya mubyigano hari abantu badakunda umubyigano sinzi icyakorwa kugira ngo babashe kubikosora ariko ubona ko kugira ngo abantu babone ibyo ngibyo turimo tuvuga akenshi bisaba kubyigana bisaba n'imbaraga ahantu hose hari imibyigano mwabyumvise ko duturutse hasi hari hari imibyigano noneho no kugura ikintu cyo kurya ushyira umuntu wawe kugura isabune se papier y'amasuku impapuro z'isuku mva hari ahantu urabyigana no kuvuga ngo hari abantu hari abantu badashoboye kubyigana bayenda bakicarira ati wenda abantu bose nibarangira nibwo turi buze kugura ikindi kandi hari ibyo ujya kugura ugasanga byarangiye nabyo ni ikibazo buranarebye uburyo amata y'inyange abantu babanje kuyashaka barayabura hariya urumva ni isoko wenda ritoya cyangwa ntabwo wabiteguye ko hari urumva hari watubwiye ko hari igihe haza abantu benshi cyane hari n'igihe haza abantu bagereranije. So rero umucuruzi wenda we ufite ririya soko ryo gucuruza hariya ndibaza ko rimwe na rimwe aravuga ati wenda reka nshyire muri moyenne ntazana byinshi wenda bitari buze kurangira. So nabonye ko hari abantu babuze ibintu bimwe na bimwe bashakaga kugura hari igihe wajya gushaka ikintu ukakigura hari igihe ujya gushaka umuryango umwe watonze warwanye ukakibona wajya gushaka ikindi bikagusaba kujya gutonda ahandi nabwo ukagishaka kugeza igihe ukibonye umva n'intambara hariya. Ku bw'amahirwe rero ibyo wagiye gushaka hariya mu iguriro urabibonye noneho ugiye nanone mu wundi mubyigano uwo mubyigano nuwo gusoma lisite z'abantu wagiye gusura bagenda babahamagara mu bikundi Madame Louise nabyo harimo akazi manange we hari ikintu waruvuze mu kanya ngo abacungagereza hariya ndashaka ko abantu bumve ko nibwo bwa mbere nabonye barimo gutanga serivisi imeze kuriya uruva nakuye ko atari ubwa mbere ngiyeyo ariko nabonye ukuntu bakora n'imbaraga bakora n'ubwitange kugira ngo boruganize ibintu kandi biri impossible kugira ngo abantu bajye ku murongo abantu bicare nk'uko babagenewe intebe zo kwicaraho kugira ngo ubwire abantu ngo nimuceceke kugira ngo micro zivuge abantu bumve na umva kujera abantu ubwabye ahantu hari kuri abantu bose bari hariya bababaye deja bose bajya kuhagera bamaze kugira stress n'urugendo rugoye ujya kuhagera deja umutwe uri kukurya watangiye kugira stress urimo kwibaza noneho mbite niruke of course wagiye kureba umuntu wawe ntabwo wabita ariko abacungagereza bagerageza kwitwara neza mana we kera bayaga bavuga ngo hari n'igihe bagukubita ariko naribye ukuntu baba bagerageza kubwira abantu rimwe na rimwe nubabwiye akangata ariko ukabona ntabwo ashaka kuhohotera umuntu w'umukecuru yagera ku mukecuru ati mama mbese ibintu nk'ibyo nge nakunze uburyo abacungagereza hariya bitwaye niba bihoraho simbizi ariko nabihomaritse rwose numva ndavuga okay at least aka ni akantu kagize ariko biragoye cyane kugira ngo umuntu n'umuntu wawe dore ikibazo urwo rugendo twese abantu niba bumvise uburyo wabisobanuye twandikishije amazina y'abantu bacu turi kuri gate yo hepfo noneho dufata umwanya wo kuzamuka amasaha n'amasaha wenda n'amaguru kugera okay wenda sinamasaha rika mvuga ariko harimo akagendo ujya kugera ruguru ujya kugura ibyo mugurira wenda deja yamaze gusohoka bamuhamagaye ko babatwaye amaliste kare yuzuye bakabahamagara bakaza akaza umuntu wawe akakubura iyo kubuze ahita asubira tubona mubuze wenda akajya kuryama kuko nta wongera kumuhamagara mana we uramutegereza ukabaza ati ko umuntu ataza bakubwira ati andika ku dupapuro wenda twamuhamagaye araza asubirayo nabo ntabwo bashobora kurebera byose rimwe ninde wari waje asubirayo atabonye umuntu we bakaza ukandika udupapuro ka mbere ese mwamubwiye rimwe na rimwe ukandika kandi rimwe na rimwe ugahagarara ukavuga ati reka ntegereze ubwo nzi ku mana yanjye ntabwo byoroshye
Ntago byoroshye urumva abantu baba bari muri sare harimo intebe hanyuma imbere yabo hari grillage cyangwa se zirariko ni grillage nibyo ntago nibeshye ni grillage ndende ku buryo umugororwa adashobora gusohoka cyakora ku buryo basuhuzanya no gutanga ikiganza asa n'ukinyujije muri grillage cyangwa se pepera akoze kuri grillage hanyuma uwaje kumusura nawe akamuha ikiganza mu byukuri ntabwo kenshi bagira na contact iri physique ngo bahure ubwo aha imbere ya grillage aha abagororwa benshi baba ari haba hari intebe ndetse n'inyuma hari intebe noneho iyo ugize amahirwe ukabona uwawe waje kureba babaha umwanya nk'iminota nk'itatu cyangwa se itatu n'igice mukicarana mukaganira akakubwira amakuru nawe akamubwira amakuru cyane ko aba ari menshi hanyuma nyuma umucungagereza akaza kumubwira ati igihe cyageze vaho noneho mushyire bya bindi wari ufite hanyuma ubwo iyo havuye muragenda none mukabonana ukabimuha ntago muhuza kontakte ufata bya bindi wari wamuguriye ukabimuhera muri grillage akabitwara hakaza abandi Louise tubwire wari wagiye gusura abantu abanyamakuru bagenzi bacu ndetse ntabwo wari ntago ari ibintu wari wababwiye gusura umunsi birasa n'ibyatunguranye wabyakiriye gute ukimara kubona uwa mbere twabonye ni Jean Paul Nkundineza ngira ngo uwa mbere twabonye ahubwo ni Theoneste Theoneste twari twagiye twanditse Jean Paul Nkundineza Theoneste abari uza bwa mbere ariko twamubonye aje ku nshuro nk'iya kabiri kuko yatubwiye ko Jean Paul bigeze kubonana ubwo yaragarutse muri bwa buryo wigeze kuvuga yuko baza bwa mbere kubera yuko yabanditse liste kare hanyuma bagahamagara baza bakasanga ntimurahagera kubera yanzira twavuze noneho bakaza kugaruka koko uwaje uwo twahuye bwa mbere ni Theoneste Sengimana w'umubavu TV nibyo Ange njyewe nakubwiye ko nahagurutse iwanjye nishimye nuko nashakaga kujya kubasura nari maze n'igihe urabizi ko twe twabivuganye turabipanga inshuro nyinshi ntitwabishobora guhuza gahunda burana nana nabipanze nawe Sohakimu nawe numvise ko mwavuganye nawe ntitwabasha guhuza gahunda njyewe nari mfite n'isoni narifite isoni kuri inkomanga ku mutima ndimo kuvuga abagenzi banjye ni gute batarambona kame bari abantu twarakoranye bari abantu n'inshuti zanjye bari abantu n'abavandimwe banjye bari abantu ibintu byabayeho byaba no ku bandi bantu hari akantu wavuze ngo abantu bajye basura abandi mu by'ukuri umuntu uri mu kaga umuntu uri muri gereza ujye umusura buriya n'urwego rw'amagereza n'igorora buriya nabo barabishishikariza abantu bati naho yaba arakoze iki mu musure kugira ngo yirememe agatima ko ashobora kongera kuba umuntu uziko yisura umuntu urabizi ko bimufasha no kugororoka so rero ngaruse ku kibazo wari umbajije umanange we Theo namuboneye kure Theo namuboneye kure yazamura akaboko nzamura akaboko umva yishimye nange ndishima cyane na numvise mbaye nk'usheshe urumeza kubera kwishima kwa kuna rimaze igihe ikintu cyanshimishije cyane kurusha nkimubona yarasaga neza abyibushye ameze neza ku buryo ntabitekerezaga kubera ko hari amakuru hanze yavugaga ko afungiye muri hariya bahita gute ari abavugaga muri kasho mukato okay yambwiye ko abahantu ngo haruguru muri kasho bataba hamwe nabandi ariko uburyo namubonye n'uburyo yambwiye nabo babana namubajije ibibazo byinshi umva nari nishimye namubajije ibibazo nk'ijana mu isegonda imwe nubwo kubisubiza ngira ngo nzasubira yansubize byose kuko ntabwo yari kubirangiza ariko nishimye cyane nawe noneho yishimye cyane ku buryo ntashobora kumva of course yatubwira ko yari yumvise ibaze ko yari yaranyibagiwe imyaka ibiri hafi itatu ni myinshi yari yaranyibagiwe ngo yumvise nk'umuntu wanditse ngo Louise ngo uje gusura Theoneste na Jean Paul avuga se Louise n'uwahe yumvaga atanyibuka yumiwe ambonye yumiwe nibwo yanyibutse manange numiwe nanjye Sengimana Theoneste amaze imyaka ibiri n'igice afunzwe hanyuma akaba ataraburana mu mizi ni n'ikintu yibaza cyane avuga ati kuki ubu nta tariki nzi nzaburaniraho
birakwiye ko nkwiye kubona itariki nkaburana kubera ko maze igihe kinini cyane mu by'ukuri yafunzwe kuri kese y'abantu bashaka gukora ikiganiro live cya Ingabire Victoire ngira ngo ni muri icyo gihe yego niko byagenze arafatwa arafungwa ariko mu by'ukuri yabitubwiye yavuze ngo sinshobora kubona itariki yo kuburana ndi mu gihirahiro sinavuze ngo wenda ndaburanye nk'abandi bivuye mu nzira wenda ndatashye mbaye umwere cyangwa baranankatiye kubera icyahe kiniki mu by'ukuri ntabwo nzi aho ndi namubajije wenda ibintu bitange nk'umucyo namubajije ati se hari umuntu ugukubita hari umuntu uguharasinga yatubwiye ngo iki Ange yavuze ko uretse kuba nyine afite iyo frustration cyangwa se afite ubwo buryo mu mutwe we atameze neza kubera ko yibaza impamvu ataburana ku gihe ubundi nta wundi muntu umurya n'urwara ndetse akaba ameze neza biragaragara ko physically rwose atubwiye ati mfite imbaraga narabyakiriye ndimo nyine ndareba uburyo igihe wenda kizagera nkaburana ariko akavuga ati igihe kirashize kuko imyaka ibaye ibiri n'igice hanyuma ikindi gisekeje mbere wenda yaho ngaho yuko ugera ku kintu yose ikintu giye kuvuga burakirasekeje simbizi aya yatubwiye ko afite aganira nabandi mu cyumba bamo ntabwo bamo mu cyumba bamo abanamo na witwa Rashid nawe waramwumvise ku ma social media cyane nawe yangira ngo afunze azira ibintu bimwe bijyanye no gukorana gukorera ku mbuga nkoranyambaga avuga ibintu ntabwo Rashid aburana icyaha cyo gupfobya genocide yakorewe abatutsi cyane cyane akoresheje imiyoboro y'imbuga nkoranyambaga kuko yakoraga kuri YouTube aracyaburana ntabwo arakatirwa bivuze ko akiri umwere uwo rero afunganywe na Sengimana Theoneste wakuraga umubavu nyine twanasuye hanyuma akaba nafunganywe na Karasira Emabre iruhande rwabo hafungiye umugabo witwa Kazungu Deni Kazungu abantu baramuzi ko yahamijwe icyaha ndetse akatirwa burundu kuba yaricaga aba cyane cyane abagore yisha abagera kuri 12 we yemeye mu rukiko ndetse nyina hanishwa burundu uyu Kazungu rero ngamaze iminsi aza ku cyumba cy'abatewo akababwira amagambo yo kubatuka ariko Theo yatubwiye yuko babigejeje ku nzego z'ubuyobozi bwa gereza ziramubuza ku buryo noneho Theo ndetse tujya guhura ngo bahuye na Kazungu Kazungu amubwira amagambo meza amubwira ati rwose uzasuhuza umugore wawe menya Kazungu nawe hari uburyo agenda abamo umuntu yego ni ibyo uvuze nibyo ariko nizeye ko atari cyo gisekeje urugiye kutubwira mukanya aho cyo ntabwo gisekeje cyo kirababaye kurikije Kazungu ubundi kumwumva Karasira yavuze mu rukiko ko arota arimo amwica kwera yuko aryama ahantu akoza umutwe ku rukuta rumwe n'urwo Kazungu araramo rero urumva kuba ari umuntu abantu benshi baramutinya Kazungu none no kumva umuntu aje mutatonganye muta nta kindi kintu mwavuganye akarara agukomangira gutuka urumva arabatuka akabatuka ku babyeyi akabatuka ibintu biremereye ngira ngo Theo yabitubwiye ariko twe ntabwo twabisubiramo ni ikinyabupfura gikeya harimo amagambo y'ikinyabupfura gikeya cyane ariko Theo we aravuga ati cye ibintu byatangiye kuntera urwikekwe uburyo atutuka uburyo duharasinga ati natangiye kubonamo urwikekwe ariko turabivuga tubibwira ubuyobozi bwa gereza buramwihanangiriza ngo n'uyu munsi ngo igihe mwazaga bamaze kumenyesha ko ndi busurwe ati ubuyobozi bwamusubiyeho bujya nanone kumwihanangiriza Ange ya bivuze nyine ko urumva hariya muri gereza nubwo ari muri gereza ariko harimo inzego
Ikiza ni uko Kazungu nyine nawe yumvise noneho akabasha no kuvugana na Theo amubwira ati rwose usuhuze umugore tubasuhuze, ati ndizera yuko bakomeye. Hanyuma rero uwo ni Theo umubavu, Theo umubavu twaje kumuvaho, nyuma tuza kubonana na mugenzi we Nkundineza. Tukiri kuri Theo umubavu hari ikintu yatubwiye, yavuze rwose ko ni umunyamakuru yafunzwe azira umwuga w'itangazamakuru, afite ikarita y'itangazamakuru, ariko nta rwego rumutabara mu nzego z'itangazamakuru. Ariko iriya nzego dufite urwego rw'abanyamakuru bigenzura, ubundi rwajyaga rugira ikintu rukora, rudufite inzego amashyirahamwe y'abanyamakuru. Rwose avuga ko nta muntu umugeraho, nta muntu umwitayeho, nta muntu umuvugira, kandi rwose aragowe, arababaye, akeneye gushaka umuryango we. Urabizi ko afungwa, umugore we yari atwite hafi kubyara, nuvuga ngo umwana we agize imyaka ibiri n'igice, ntabwo ashobora, urumva ko ntagashobora kumubona, ntabwo bari kumwe. Arababaye Theo, uko byamera kose arababaye, yabitubwiye. Arababaye birumvikana, kuko kumara imyaka ibiri n'igice ufunzwe, abandi baje nyuma yawe, urumva nko Kazungu yaraburanye arakatirwa, n'abandi baje nyuma ye hari abagiye baburana, hari imanza zagiye zicibwa vuba zirihutishwa. Ngira ngo nyine n'ikibazo urwego rw'ubutabera rwagiye rugaragaza ko hari imanza z'ibirarane zimara igihe. Twavuga rero twebwe ijwi ryacu abo ribasha kugeraho babyumve ko ari umuntu umaze imyaka ibiri n'igice w'umunyamakuru mugenzi wacu, baba ari inzego z'itangazamakuru ndetse na sosiyete sivili ishinzwe uburenganzira bw'abantu n'ubw'abanyamakuru. Si Theo gusa, wabona harimo n'abandi, nuko wenda twumvise ibya Theo. Nabo bandi bakeneye ubutabera bwihuse, hari burya principe ivuga ko ubutabera butinze burya ari ubutabera nyine, nta butabera buba burimo kuko buba butatanzwe. Twaje kumenya ko iyo principe ubundi itanabaho mu mategeko, ngo kuko barakubaza ngo wihuta, ngo kwihuta ni ugereranije n'iki, cyangwa gutinda ugereranije n'iki? So iyo principe ngo ni umuntu wabivuze gutyo gusa, ngo ubundi ntabwo ari principe y'amategeko. Ako kantu tuzakagarukaho mu biganiro byacu, dusobanurira abantu ko batagomba kumva ko niba ubutabera butinze uba bupfuye, bushobora gutinda hari izindi mpamvu. Wibuke ko kamwe munagiye mu ishuri ry'amategeko, niyo mpamvu ngerageza kuno abantu bajye banasobanukirwa icyo amategeko mu by'ukuri avuga, atari amarangamutima y'abantu. Nese nk'umunyamategeko urumva biri normal kuba umuntu yamara imyaka ibiri n'igice cyangwa itatu ategereje kuburana? Ntabwo biri normal, kubera ko we na bisa nkaho nkurikije ukuntu abivuga na procedure cyangwa urugendo rw'uburyo bisa nkaho rwapfuye. Twagerageje gushaka umunyamategeko ndetse ngo tubimubazeho umunyamategeko wa Theo, ariko ma resume dusanga umunyamategeko we ntabwo bakiri gukorana cyangwa ntabwo bumvikanye. Ngiye ku giti cyanjye navuganye na madamu wa Theo, nshaka kumubaza umunyamategeko we kugira ngo mubaze uko abitekereza. Ambwira ko nta munyamategeko afite, yarafite umunyamategeko witwa Gashabana, abantu baramuzi, Maitre Gashabana Gatera, ego. Ariko bashobora kuba batarumvikanye cyangwa izindi mpamvu tutazi. Hanyuma Theo mbese baratandukana, nuvuga ngo Theo afite ikibazo cy'uko adafite umunyamategeko kugeza ubu ngubu. Okay, ubwo rero ijwi ryacu twizere ko aho rikwiye kugera ryahageze. Reka tujye kuri Nkundineza Jean Paul. Jean Paul nawe amaze amezi arindwi afunzwe, yahamijwe icyaha kijyanye no gutukana mu ruhame, ndetse n'icyaha kijyanye no gutoteza uwatanze umutangabuhamya. Ngira ngo iyo kese abantu benshi barayibuka. Jean Paul umubonye wabyakiriye gutamubonye? Jean Paul nta muntu utamuzi, icyo niyo cya mbere nakubwira. Afite nabajije umuntu ngo ndashaka umuntu witwa Nkundineza Jean Paul, barambwira ngo ikimukubwira ngo araba yambaye amarinete ngo gutya ngo afite ngo akantu k'umukara gutya ngo uramubona. So Jean Paul nta muntu utamuzi hariya, ni umuntu uhora na morale numiwe, abantu bose baramuzi. Ikigaragara cyo agerageza kubana n'abantu bose, ni ukuvuga ngo umuntu wese baravugana, buri wese baraziranye, ariko no hanze urabizi ko ariko yari ameze. Jean Paul abundi abantu bamwita umusirimu. Jean Paul yita umunyamujyi nawe, musanga agerageza kuba arakeye. Ikindi ni wa wundi useka, ni wa wundi uganira. Hanyuma nyine yambaye ayo marinete.
afite morale mbere igihe njya kumusura nabonaga ahangayitse cyane ariko ugiye kureba nkurikije ibyo twaganiriye nyine hari uburyo kese yamaze kuyakira umva amazemo amezi agera kuri arindwi hanyuma nawe hari ibyo yatubwiye rero yego Jean Paul twaganiriye nawe uziko atarazi n'ibyaha byamuhamye kuko we yarazi ibyaha yashinzwe kubera ko yagiye kuburana ariko ibyaha mu byukuri byamuhamye ngira ngo ndabize wumvise ko yabikubajije umusobanurira uko wabisomye nubwo utarufite irangiza rubanza ariko mu byukuri wamubwiye uko wabisomye ariko Jean Paul manage agira morale uri amwana w'umunakura mugabo kubera ko we bajya umunsi wo gusoma we yakomeje gutegereza ngo ko batarampamagara ngo nzoke ko batarampamagara ngo nzoke ngo byageze nijoro aho ayumva noneho umutwira amenetse abonye batamuhamagara avuga ah bigombe kuba byarangiye kuko nta muntu wari uhari ngo ahita muheza amakuru yuko bamukatiye so we yari yicaye afite ikizere cyuko agiye gutaha yari afite ikizere ko agiye gutaha ubushinjacyaha bwari bwamusabiye gukatirwa imyaka 10 y'igifungo hanyuma urukiko ruza kwiherera rusanga akwiye gukatirwa imyaka 3 y'igifungo ndetse n'ihazabu ya miliyoni 1,100,000 by'amafaranga y'u Rwanda gusa Jean Paul afite igihe cyo kujuririra urundi rukiko kuko yakatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge bivuze ko ashobora kujurira mu rukiko rwisumbuye Jean Paul aburana ahakana ibyaha aregwa ubwo nukuzategereza nyine mu mizi uko azaburana hari ikindi ushaka kuvuga kuri Jean Paul hari akantu yakomojeho afite abantu bumvise Jean Paul urubanza rwe bahita batekereza Jolly Mutesi Miss Jolly Mutesi ariko Jean Paul usa nkaho abantu bari hanze banabyumve asa nkaho dafite umutwaro kuri Jolly nkurikije uburyo twavuganye urumva ngenda nifite amatsiko yo kumenya uko atekereza ntabwo afite ama umutwaro kuri Jolly uwumva ntanaba amufitiye ntanabi amufitiye ahubwo we ahubwo aranibaza niba koko ari Jolly umurega kubera ko yambwiye mu magambo yambwiye ngo njyewe bampamagaje ku itariki 14 bamfunga ku itariki 16 Jolly ikirego yagitanze ku itariki 19 igitego cya ikirego cyatanzwe nyuma yuko Jean Paul afungwa nako kantu yambwiye byatumye nanibaza ibintu byinshi urumva we akurikira dosiye yiwe aba urumva bakeneye abafite amakuru menshi kuri dosiye ye arayikurikira ariko yabimbwiye gutya aravuga ati rero Jolly ati rwose ngiyewe namuruhutseho ariko ndatekereza ko harimo ikindi ariko mfite amahirwe yo kujurira mfite amahirwe yo kuba ubutabera bwaho kongera gusuzuma neza ikibazo cyanjye bakaba banandekura ntabwo losing hope aracyafite ibyiringiro aracyafite ibyiringiro ni ugutegereza tukareba icyo urukiko mu bujurire ruzanzura hanyuma ikindi yongeyeho guhamagara inzego zitangazamakuru ngo mwaradutaye nimwe mwakabaye mudukurikirana kuva ku munsi wa mbere kugera ku banyuma Jean Paul ari ku rwego rwo kuba anarwana no gushaka amafaranga yo kwishyura umwavoka we nubwo yambwiye ko Legal Aid Forum RAF yamuhaye umwavoka ariko yambwiye ko yabonaga bidahagije bisaba ko ashaka undi mwavoka mu byukuri ararwana no kwishyura umwavoka afite inzego z'abanyamakuru zakabaye zinamufasha muri ibi bintu kwako birashoboka so afitemo kwibaza ngo abanyamakuru bamwe twabanye solidarite bari he nta solidarite ihari abanyamakuru inzego z'abanyamakuru amashyirahamwe y'amakuru yavuga ati bari he ko batatu tabariza abanyamakuru abashinzwe abanyamakuru mu byumve ko bari abanyamakuru bagenzi bacu aho bafungiye barabakeneye ku nama kuri support ya yose by'umwihariko abashinzwe itangazamakuru bakwiye kugera kuri bari abantu bakareba niba bakoresha imbaraga bafite n'amahirwe bahabwa n'amategeko kugira ngo babe babavuganira bakene ubutabera butangwe vuba ku gihe hanyuma n'abandi ba kenera abavuka baba bashakire banumva ibindi bibazo byinshi bafite hanyuma ikindi nuko nabonye Jean Paul yageze ara muri kuri ziriya grillage abantu basuriraho usanga hari nabantu babaje gusura abantu baza kumusuhuza bavuga ati Jean Paul turamuzi Jean Paul
Donc ubona ko Jean Paul hari sympathie cyangwa se ari uburyo abantu hari aba bari baje gusura, ubona ko hari benshi bazi Jean Paul banaza kumusuhuza, nawe wabibonye. Yego, nabibonye Jean Paul nyine niko twabivuze. Urumva, ego umuntu ugira morale, umuntu ukunda kuganira, akenshi niko bigenda. Abantu bo hanze benshi baramuzi, bamupepeyaga, bamuhaga pole, bamubwira komera. So nabyo ntekereza ko binamufasha gusunika uburoko. Bimufasha gusunika uburoko. Buriya iyo umuntu anamubonye kuriya yaje, hari n'igihe amubwira ati uyu mwana rekana namugurira amata. So hariya niyo mpamvu nyine twongera kuvuga ngo abantu basura abantu babo. Umuntu uzi urimo gutekereza, wowe urimo kureba kino kiganiro, nibuze umuntu ufunze yari inshuti yawe, kuko ntabwo wasura abantu bose, ariko umuntu wari inshuti yawe, umuntu mwabanye mugereho, ni uzaba umuhaye umuranze service nziza, ngira ngo uzamufasha gusunika uburoko. Hanyuma nyine reka tuve kuri Nkundineza Jean Paul. Tukiri ku ngiye Jean Paul namubajije ngiyewe umunyamakuru witwa Focus, uramwibuka? Yego, ndayizera wakoraga watangaga ibiganiro rimwe na rimwe kuri BBC Gahuza. Yafunzwe mu gihe gishize, agiye ku yakatiwe imyaka 10, ariko yafunzwe muri za 2018 gutyo 2019, akaba ari umunyamakuru nyine wari uzwi, ariko bivugwa yuko yafatanywe ibintu byo guturitsa umujyi wa Kigali. Yakubwiye ngo amakuru yemeza gute? Yaburanye abihakana, nyine aza gukatirwa imyaka 10. Okay, nta kintu wenda kinini yashatse kubivugaho, kuko namubajije gusa uko ameze nk'abantu bagomba kumenya amakuru. Avuga ko ari aho, urumva hari umuntu ukeneye kumenya ngo ariko abanyamakuru ni wenda ni Jean Paul gusa. Hoya, mu by'ukuri hari umwanya mutoya, byari binagoye kubona umuntu. Ariko kame mutwabajije kwabazaga abantu bahari, mwebwe muba hariya mubona wenda Focus muramubona ameze gute? So Jean Paul rero yatubwiye ko Focus ari aho, ko nawe cyakoze ari mu bantu bakeneye gusurwa. So ni ukuvuga ngo abantu bazi Focus, abantu mwakoranye, abantu b'abanyamakuru. Erega buriya kuba umunyamakuru, kuba uba muri sector imwe n'umuntu, si na ngombwa kuba umuzi direct. Ushobora kumusura mu by'ukuri utamuzi, ati ndi umunyamakuru mugenzi wawe, mu rwego rwo kuvuga ngo of course niba waranakoze ibyaha wabihanirwa, ariko ntabwo ukwiye mbese guhabwa n'amahirwe yo kubaho. So umusuye rero ukamugurira ayo mata hariya, ukamuha morale, akasunika uburoko, bizamufasha no kuzasohoka afite umutima ukeye. Ukamwumva. Reka rero tuve kuri Jean Paul Nkundineza. Gusa niwe watumenyesheje ko hari mugenzi wacu nanone ufunzwe witwa Jean Jiri Mazuru, abantu baramuzi JJM. Nawe yatubwiye ibye. Jean Jiri Mazuru yakatiwe imyaka 10 y'igifungo, ariko arimo aragerageza kujurira. Yego, Jean Jules Mazuru afite by'umwihariko disi ngewe yari n'inshuti yanjye, buriya nako ni inshuti yanjye, buriya se byararangiye kubera ko ari hariya. Oya, Jean Jules Mazuru ni inshuti yanjye, ni umunyamakuru, ariko ni n'umunyamakuru nawe w'umunyarwenya, umunyamakuru wamenyekanye ku banyamakuru bavuga igifaransa cyane hano mu Rwanda. Mu gihe igifaransa kitari kinahari cyane, we mbese azwiho igifaransa, niwe wavuze ngo umunyamakuru w'igifaransa nyine, wanabivuze kwanza n'ibiganiro mwagiranaga nabonaga mubivugana mu gifaransa. Afite, ndabikunda kuvugana nawe mu gifaransa, ndabikunda kubera ko anyungura amagambo. Buriya anashobora kumbwira n'amakosa nk'icumi nkozemo mu isegonda imwe yatari hariya, hariya aho twavugaga, ariko igifaransa kiramworohera cyane kukivuga ngira ngo kurusha ikinyarwanda. So aya n'amagambo aba akomeye, nk'ibintu namubazaga ibyo ashinjwa, numvaga ashaka kuba yabimbwira mu gifaransa, ko rimwe na rimwe kubera ururimi rwacu rw'ikinyarwanda hari amagambo ateye isoni mu kinyarwanda, ariko wavuga mu gifaransa ukumva biravugitse. So rero nibyo, Jean Jules Mazuru ni nk'amahirwe, kubera ko gusura Jean Paul byatumye tumenya ahantu ari. Hari abanyamakuru bamaze iminsi bansaba nimero yiwe, abari bazi ko ndi inshuti ye, ariko tukayibura tukamubura. Okay, tukabyihorera. So rero yambwiye ngo njyewe ahubwo ati mfite umuntu na yavuze ngo yaramucumbikiye witwa JJM. Nti ntabwo ibyo bintu bishoboka, ngo ari hano ngo akati imyaka 10. No, gute se bishoboka gute?
nirone se nanshobora kumubona ati wewe wenda reka ngende ndebe ko namubona hanyuma aze abagusuhuze ndamwangane byumwe hari ko ni inshuti yange rwose na nibabishoboka ngende nawe musuhuje kuberako ntabwo navuga ngo ejo ntabwo nzagaruka kandi nari nkeneye mu byukuri kumureba nkanumva mu byukuri ikintu azira umunyamakuru ni gute afungwa buriya jiji yamwe yasigaye akora mu kinyamakuru igihe mu ishami ry'igifaransa nta nkuru nimwe ntabwo na rimwe bigeze bavuga ko umunyamakuru adahari afunze yabuze se abanyamakuru twahambazaga nimero yiwe ukayibura ukayihamagara se ukayibura ariko nta muntu numwe wigeze avuga ngo hari umunyamakuru ufunzwe buriya angewe nemera ko umunyamakuru n'umunyarwanda nk'abandi dushobora gukosa ngira ngo kare twiye tuvugana ngo uwagushaka hikosa uko umeze kose waravutse ushobora kugenda ushobora guhumeka byanze bikunza ashobora kukubona hikosa so twese rero dushobora kuba twakora amakosa atandukanye ku kigero runaka ugakora ibyaha ku rwego runaka ukagira ibyago ibyaha byawe bakabona ko bikabije bakagufunga ariko mu byukuri umunyamakuru ahantu ari nawe n'umuntu nk'abandi ariko umunyamakuru nanone si umuntu kubera ko ushobora no gukora ibyaha ukabikoreshwa n'umwuga icyo gihe rero ntabwo umunyamakuru ni umuntu ahubwo ni umuntu ushobora gukosa kubera akenshi umwuga wacu uburyo uteye yego ushobora gukosa kubera umwuga ukuteye wenda hari igihe babitandukanye nanone biterwa na discipline yawe wewe wifitiyemo wibuke ko Jean Jules Mazuru mu gihe twavuganaga nawe ngewe buriya namubajije niba ibyaha ashinjwa abyemera yambwiye ngo yego mburana nemera ibyaha urumva ko ni umuntu uburana yemera icyaha urabizi ko iyo umuntu aburana yemera icyaha habaye n'amahirwe yuko ari kuregreta arimo kwicuza afite homore bitandukanye na wa muntu wicara akumva ko ntacyo bimbwiye ngewe kurya uburoko ntacyo bimbwiye so umuntu yemera namureba ukuntu twavuganye nabibonaga ko ababaye ku maso deja yambonye amarira amuzinga mu maso nakwiye ko ari inshuti yanjye turaziranye kuva igihe kinini yabibonye nanjye numvise mbabaye ariko ndavuga okay reka nihangane byivuze mukomeze nk'umuntu uri hanze kame mukwiye kumuha morale ariko niba yambwiye ko yemera icyaha nkabona amarira amuzenga mu maso afite agahinda nawe agahinda aragafite hanyuma tugiye ku cyaha aregwa icyaha kijyanye na viole cyangwa se gusambanya umukobwa ni ugusambanya umwana kubera ko bavuga ko ataragejeje imyaka y'ubukure nkurikije uko nabyumvise murumva ko ntabwo twasomye dosiye ntabwo twasomye irangiza rubanza uko yagenze ariko turaza kuri bashakira tuzari babwire mu biganiro byacu bikurikira ariko aregwa gusambanya umwana child defilement ntabwo ari viole niko icyaha cyitwa yego we avuga yuko bashobora kuba baramugambaniye baramupangiye uko babivuga ariko akavuga yuko yemera icyo cyaha kandi akaba yiteguye nyine kujurira kugira ngo abashe kuba wenda yagabanyirizwa igihano cyangwa se anakigirweho umwere hanyuma ikindi Louise yagutumye ibitabo yo mana we mbese ariko birumvikana niba umuntu ashobora kuba azi indimi burya abantu bazi indimi akenshi binajyana nuko bakunda gusoma iyo ukunda gusoma rwose biragufasha kumenya indimi rero iyo no uyu nazimenye no ukomeza gukunda gusoma Jean Jules Mazuru akunda gusoma ni umuntu w'ibitabo nzanajya kubishaka kukireza ibitabo yansabye buriya yampaye nimero yamushikiwe nzamuhamagara mbimushyire bitatinze cyane nzabimushyira kubera ko nibyo bintu bizamufasha gusunika uburoko so tukiri ku wena ngarutse gatoya ku kintu cyo kuvuga ngo baramupangiye ku kirego yego ku kirego avuga ngo baramupangiye ukuntu ngo ubundi icyo mu minota mikeya nabimubajije yambwiye ko rwose yagize irari akasanga umukobwa ababicuruza niko yabimbwiye mu magambo yiwe mu byukuri sinzi ukuri kwabyo ijana ku ijana ko ariko niwe wabimbwiye cyangwa niko wenda yisobanura avuga mu rukiko hanyuma uwo mukobwa amubwira bumvikana kwishyura kumwishyura amujyana mu lodge bageze mu lodge baya mu lodge mu kinyarwanda ni ikibundi si lodge buriya yego bageze mu lodge nibwo abantu bamugwagaho gitumo urumva yafashwe en flagrant délit ko babyita mu cyuho
urumva yahise yemera ibyaha yanga kurashya imigeri. Ngira ngo uwo mukobwa ndetse bivugwa ko afite imyaka 15 anje. Umukobwa afite imyaka 15, ntabwo tubitindaho, gusa icyaha nyine nuko nguko cyakozwe. Madame Louise Uwizeyimana, ndabona turimo tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, wenda hari irindi jambo ushobora kurenzaho ukurikije ibyo wumva tutavuze mu byo twabonye kuva twagenda hariya kuri gereza kuva kugera igihe twaviriyeyo? Yugeze hari ahantu hari ibintu byinshi ubukanuye amaso. Okay, ukamunana amaso uba wafunguye amaso ngo urebe ibintu byose birimo kuba naronganyije amaso. Mbabonye umuntu witwa Moses Motion, uramuzi? Yego, ni wa musore ufite uheru kanawe gufungwa kubera ngira ngo ibintu by'urukoza soni yashyize ku mbuga nkoranyambaga. Abantu benshi baramuzi ko ari umuntu wahangaga imideri, umenya n'ubu ngubu akibikora. Rero wamubonye nyine ari yaje gusura Honorable Depute Bamporiki nkurikije ko ari we nabonye baganira umwanya munini. Yego, ntabwo nzi niba ari we mu by'ukuri yaje gusura direct, ariko koko na baganiriye umwanya munini cyane. Byatumye kwanza nanasuhuza Bamporiki. Ni umugabo Edouard afite morale, arasa neza nyine, urumva nk'umuntu wabaye ministre. Ntabwo ari yubashye, uramureba ukabona ko ari yubashye, afite discipline. Umusiriveri aramubwira ati busubiye inyuma, agahita byubaha. Wabibonye? Yamubwiye ngo subira inyuma, umusiriveri rwose ahita arabyubaha direct, ahita ajyaho amweretse. Ubundi aza kongera kugaruka kuvugana na Motion. Wabonaga ko bavuganya mu mwanya munini kandi bavugana ibintu okay byabo, ariko ubona ko ari ibintu biri seriye, ntabwo wabimenya. Ngero nageze n'amahirwe yo kumusuhuza. Uyu musuhuje njye ndibaza ko atananzi, ariko uyu musuhuje akubwira neza Bamporiki rwose, akubwira neza, agusubiza akubwira neza, akubashye. So icyo nagishimye. Bo ni ndumva rero twagana ku musozo w'ikiganiro cyacu, tukaba twashimira mwebwe mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro. Mukore like, mukore share, hanyuma abatarakora subscribe mujye hariya mukore subscribe, kandi munakande akazogera. Ibiganiro nibiza mujye muhita mubibona. Ikindi nyine munatange ibitekerezo ku byo twababwiye se mwebwe abagerageje kujya gusura iriya gororero rya Mageragere. Mwabonye ibintu byose biri perfect cyangwa se binyuze mu nzira ya nyayo nta cyakosoka, kugira ngo wenda basura abantu babo biborohere, cyangwa se mubona ko ari kurabyagenda bitewe n'uko abantu baba hasuye baba ari benshi. Ibyo byose turabikeneye. Ese ubuzima bw'abanyamakuru, ubuzima bw'abantu banyu bafungiye, hari icyo mwabitangaho ibitekerezo? Kuko tuzi neza ko tuba tubwira abantu batandukanye, haba ari mwebwe mutwumva, harimo n'abandi bashobora gufata ibyemezo. Madamu Louise Uwizeyimana, nagushimira cyane. Wakoze cyane Ange. Mwakoze rero, ibiganiro byiza, naho ubutaha.